Streamline Media, igisubizo ku bahanzi bagorwaga no gukora indirimbo. Tugutunganyiriza indirimbo mu buryo bw'amajwi n'amashusho bya qualité kandi ku giciro gito cyane, ndetse n'ibigendana na graphic design byose. Si ibyo gusa kandi, kuko ku bifuza gukora filime tugufasha kuyandika cyangwa se kuyitunganya mu buryo bw'amashusho kugera irangiye ikagera ku isoko. Ku bafite ubukwe namwe ntabwo twabibagiwe, kuko Streamline Media tubaserukira mu birori birimo ubukwe, anniversaire, baby shower, bride shower. Tubatunganyiriza ifoto na videwo bitazibagirana, mubika nk'urwibutso muzahora mwibuka ubuzima bwanyu bwose. Streamline Media, ubaye ukeneye izi serivisi dutanga ushobora kuduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri nimero igendanwa 0789313192. Wanadusanga kandi ku mbuga nkoranyambaga zacu, Streamline Media 250. Ushobora no kudusanga aho dukorera Kicukiro Centre cyangwa i Kanombe mu Busanza. Streamline Media, step to shine.